mu rukundo habamo ups and downs, nyine ibibi n'ibyiza biba mu rukundo, ariko tuba tugomba kubicamo kandi tukabicanamo neza tutiriwe dutarangana. Urabizi umusheri wanjye nge nawe dukunda postel meze gutya. Come on, mukunda what? Postel meze gutya kugira ngo buriya rero ngewe nyara nka 3 ku munsi. Wamaze kumubwira ko wakunda iposition, akunda iyo bikoze gutya, akunda ibi. Ese uyu musore naramuka agiye guteretura mukobwa inshuti yawe kuko azibya akunda, aramuzi wese, naramuka agiye kumutereta uzarenganya inshuti yawe cyangwa n'ubwo uzirenganya? Ibintu mujye nimba umukunzi wagize amabanga kubwira, yegumane mu mutima wawe, wigenda umutaranga n'ibyawe nawe. Ibyo ngibyo bizabafasha kandi bizafasha n'urukundo rwanyu kugira gute. Yes, ibihe byiza kuri wowe ukurikiye Shandi TV aka kanya. Reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza, nawe ahuri utameze neza, urwaye se, wabuze amafaranga, ubuzima ntago buri kugenda neza, wabuze minervare y'abana cyangwa se n'ibindi bitari kugenda neza mu buzima, wihangane. Uyu munsi bimeze nabi, akejo bizamera neza. Ubuzima nuko nguko babumeze, ejo turaseka, ejo tukarira, nuko ubuzima bumeze, ariko tugomba kubicamo kandi kigabo. Hanyuma rero ushaka kuba ari n'ubwa mbere urebye kino kiganiro, ushaka kuba ari ubwa mbere ufunguye ino channel. Yes, kora subscribe iburyo bwawe. Numara gukora subscribe uhita ukora no kunzogera kugira ngo ujye ubona all notification uko tugiye uploadinga ikiganiro cyacu. Alright, muri kumbona rero aha hantu ndi na hano heza cyane, ni hoteli nziza cyane, yitegeye iri ahantu bita ku Ruyenzi, ni hafi y'umujyi wa Kigali gatoya, uri kugana mu majyepfo. Ku bantu batahazi, ubu ujye mu majyepfo usenda haranga gute ariko gusa ku bantu bazi Kiliziya Katolike aho iherereye naho ngaho hafi yaho uhita ubona n'icyapa, ari n'icyapa uramanuka gatoya uhita wabona, kubera ibyapa bigiye bihari bigenda bikuyobora mpaka ugeze kuri Delice Hotel. Hoteli nziza ku bantu bashaka koga, hari piscine ku bantu bashaka kuryama, hari amacumbi. Rimwe nzakorera mu cyumba naho murebe, bafite ibyumba byiza cyane, murebe ibyumba byaho ukuntu biba bimeze, bafite ahantu heza ho kwicara witegeye, mbese witegeye umujyi wa Kigali, witegeye Nyabarongo, ureba nyine hari view nziza cyane rwose. Ku bantu mukunda gusohoka, nukuri n'ahandi nabarangira atari muri Delice Hotel. Hanyuma rero nanje ku bantu mashaka kumfollowinga ku mbuga nkoranyambaga, mugende kuri Princess Diana _250, ubundi mujye mubona ibikorwa byanje bya buri munsi. N'abantu mushaka ko tubamamariza mwese, aho ngaho hari nimero mwatwandikira kuri WhatsApp, mukajya mutubwira icyo twabafasha ku bitekerezo, business, iki nicyo cyose turi hano ku bwanyu. Alright, uyu munsi rero nje kubabwira iki? Uyu munsi nje kubabwira ku bintu mutagomba kubwira inshuti zanyu, your friends. Inshuti, buri muntu wese agira inshuti. Hari ukuntu uhura n'ibibazo, inshuti kandi koko ni nziza. Inshuti ni nziza, iyo ugize ikibazo ukagenda ukaganira nayo, irakubwira, ikaguhumuriza, ikakugira inama. Ni ibintu byiza cyane, kugira inshuti ni ibintu byiza, ariko nanone hari ibintu tutagomba kubwira inshuti zacu kubyerekeye urukundo rwacu, hagati yanjye n'umusheri wanjye, hagati yanjye n'umugabo wanjye, hagati yanjye n'umugore wanjye. Ibyo bintu rero nibyo ngiye kubabwira, muzajye mwitonda. Ibintu byose naga ariko tugomba kubibwira inshuti. Ni byiza kugira inshuti, ariko iyo bigeze ku mubano ewana tugomba kwitonda cyane, kuko hari igihe bimwe na bimwe bishaka kudusenyera. Alright, ikintu cya mbere rero, ntabwo ari byiza kubwira inshuti yawe ko warwanye n'umugabo wawe. Ntabwo ari byiza kubwira inshuti yawe ko warwanye na sheri wawe.
abantu benshi ugira nagakosa gatoya n'umusheri wawe ukiruka nka you know what umva ubwire Sandra none uzi ibintu sheri wanjye yankoreye uyu munsi mva twarwanye yankubise ngo nuko nasokanye n'undi musore kandi nta kintu turi gupanga. No, what is that? What's the point? Uri kumubwira kugira ngo bigende bite? Sandra aragufasha iki muri ibyo ngibyo? Aragufasha iki? Numubwira ko warwanye n'umugabo wawe, numubwira ko warwanye na sheri wawe, ari bugufasha iki? Inshuti yawe iragufasha iki? Iragufasha iki koko kubwira umuntu uza inshuti zawe ubwira ukuntu ibintu byagenze ziragufasha iki? Mu rukundo habamo ups and downs. Nyine ibibi ni byiza biba mu rukundo, ariko tuba tugomba kubicamo kandi tukabicanamo neza, tutiriwe dutarangana, tutiriwe tubwira inshuti zacu ko ibintu bimeze. Mubwira ati urabizi shangiyewe rero na sheri wanjye byagenze gutya na gutya, twagiranye amakimbirane ariko it's okay, turi buze kubikemura. Ibyo birahagije. Wigenda umubwira ngo muri details ngo yansanze aha ngaha nasohokanye n'uyu nguyu ngo bigenda gutya ngarankurura. No, mubwira ibyo ngibyo ubundi wirekerere ngo ibyo ngibyo birahagije. Ikindi, kubwira, tujye twirinda kubwira inshuti zacu ibintu byerekeranye na sex. Ibingibi abakobwa barabikunda n'abahungu en general, aba abakobwa b'abahungu murabikunda. Urabizi umusheri wanjye nge nawe dukunda poster meze gutya. Come on, mukunda what? Poster meze gutya kugira ngo ibintu ngiye kuvuga binteye isoni ariko mba ngomba kubivuga ko ndi kwigisha, ko ndi mwarimu. Kambwira ati sha urabizi kana muto, buriya rero njyewe nyara nka 3 ku munsi. Ibaza ibyo bintu. Ibaza ibyo bintu kubibwira ngo njyewe nyara kangahe ku munsi mu cyumweru nkora sex na boyfriend wanjye cyangwa na girlfriend wanjye inshuro byibuze zibaye nkeya ziba inshuro 5. What's the point? Kugira ngo uri kubibwira Mutoni kugira ngo bigende bite? Uri kubibwira Jose kugira ngo bigende bite? Agufasha iki? Mbwira. Nta mpamvu yo kugira gute yo kubwira inshuti zawe. Ese mu by'ukuri urumva wifuza yuko inshuti zawe zizajya zigira gute? Zizajya zibabona zikata zibona image yanyu muri kubikora muri mu buriri. Zikata zibona wowe na kanaka Francis na Clarisse bari mu buriri. Urumva ibyo wifuza? Kwita bakubona nyine uburyo ki mwabigenje, wamubwiye position mukunda, umubwira inshuro mubikora, umubwira kunyara. Deja nje nimbona Francis na Clarisse nzahita mbona n'ukuntu banabikora. Ibyo nibyo ushaka ko inshuti zawe zizajya nizo image ushaka ko inshuti zawe zizajya zikubona uri kumwe n'umugabo wawe cyangwa n'umusheri wawe. Ikindi, wamaze kubwira uriya mukobwa cyangwa se wamaze kubwira uriya muhungu ibyo umukobwa mukundana akunda, wamaze kumubwira ko wakunda iposition, akunda iyo bikoze gutya, akunda ibi n'ibi. Ese uyu musore naramuka agiye gutereta uriya mukobwa inshuti yawe kuko azi ibyo akunda, aramuzi wese, naramuka agiye kumutereta uzarenganya inshuti yawe cyangwa n'ubwo uzirenganya? Aho ngaho uzirenganya, ntabwo uzarenganya inshuti yawe. Inshuti yawe nigenda ikagucana inyuma n'umugirlfriend wawe cyangwa n'umuboyfriend wawe, ntago ntuzigere ugira inshuti nyine inshuti yawe ntuzayiblaming kuko ni wabiteye. Niwe wagiye umubwira buri kimwe cyose, umubwira ibyo akunda, umubwira ibyo akunda kurya, uko akunda kwambara, umubwira buri kimwe cyose. Naramuka agiye akaguca inyuma n'inshuti yawe, ntuzigere uzurira ngo urabizi
best friend wanjye ncanye nyuma na girlfriend wanjye ntabwo nakwizera bino bintu ko byabaye ntabwo wabyizera so wowe umubwira buri kimwe cyawe cyose ukagera nawe umubwira amabanga yo mu buriri vraiment bundi birabikorwa n'ibyibanga bikorwa n'abantu babiri nibo bantu bonyine baba bagomba kugira gute baba bagomba kumenya ibyo ngibyo mwebwe nimwe mugomba kumenya urukundo rwanyu ibyo mukorana nta wundi ukwiye kubimenya nubivuga rero uriya mukobwa akaza akagucana inyuma na boyfriend wawe cyangwa uriya muhungu akagucana inyuma na girlfriend wawe ntuzarakare kuko nawe ibyo ngibyo arabikeneye ibyo uri kumukorera hari uwo afite ntago bimukorera arabikeneye rero nawe kubikorerwa azagucana inyuma nawe kubera ko wamaze kumubwira ibyawe ibyo byose ibyo akunda nibyo yanga rero please mwitonde kuko n'uwo mukobwa ashaka gutekereza yuko anakurenzeho mu buriri burya nuko ameze none nge nkurenzeho hinga nze nkwereke akaba aramugutwaye urumva aribyo ushaka please hari ibintu mukwiye kugira amabanga icyo nacyo ni ikintu cya kabiri utagomba kujya ubwira inshuti zawe ikindi kintu cya gatatu amabanga ibintu muganira inshuti ibintu sheri wawe akubwira cyangwa se umugabo wawe akubwira by'amabanga buriya n'abantu batagira amabanga wowe na boyfriend wawe mufite amabanga yanyu si n'amabanga ariko ni n'amabanga maybe ndaje sheri wanjye mu bw'ubuzima bwanjye maybe nakuriye mu buzima butari bwiza nakuze mu buzima bubabaje cyangwa se hari bitewe n'ubuzima nabayemo wenda nigeze kwicuruzaho none ngenda bikubwiye mbaye open nkubwiye buri kimwe cyanjye cyose nka boyfriend wanjye nurangiza ugenda ubibwire Patrick umubwire ibyo nakubwiye umubwire turabizi buriya rero umukunzi wanjye ubuzima bwe ibintu yaciyemo byamgendekeye gutya na gutya uzi kwigeze no kubaho indaya mu by'ukuri ibyo bintu uriya mukobwa mukundana naramuka abyumvishe naramuka abimenye trust me bye azatagusezera kuko nta muntu utagomba come on ibyo ni amabanga arabikubwiye nk'umuntu yizera abibwiwe nk'umuntu mukundana urumva ntago abikubwiye nk'umuntu uri aho ngaho ngo ugende umutarange menya ibyo ubwira menya ibyo ubwira inshuti zawe n'ibyo utagomba kuzibwira ngiye hari couple nzi umukobwa yabayeho mu buzima bubi bubabaje ari wa mukobwa wicuruza ku muhanda atunga barumuna ariko nta babyeyi yari afite umva nta babyeyi yari afite gutunga barumuna be babiri na musaza w'umwe kugira ngo bakomeze bige nawe kandi arakira umwana ukeneye kurerwa abongize Imana abonye umuhungu bakundana ahagize ngo abaye open aramubwiye aruhuke kuko hari igihe umuntu agira ibibazo akumva akeneye uwo yabibwira abibwiye umuhungu ngo agize ngo arabonye yarazi ko agiye kumubera papa akamubera mama inshuti ze zose igikundi cy'abasore 7 bose bamenye story y'uwo umukobwa yarababaye kugeza n'uwo munsi nta muntu arongera kwizera ntago ibyo bintu byonyine bigusigira kuba mwatandukana binamusigira no kutagira ikizere undi muntu rero mumenye ibintu mubwira inshuti zanyu ibintu nimba umukunzi wagize amabanga kubwira yagumane mu mutima wawe wigenda umutaranga n'ibyawe nawe ibyo ngibyo bizabafasha kandi bizafasha n'urukundo rwanyu kugira gute gukura ikindi kintu iki kintu abakobwa baragikunda sinzi abahungu nabo wenda nuko ntawamenya ariko nabo narumvishe ngo baraganira abantu bataganira nabo baraganira abagabo baraganira abasore baraganira abagore baraganira abakobwa baraganira wigenda ubwira inshuti zawe ibintu
nabyita nka defo. Yes, defo cyangwa se nk'amakosa umusheri wakora, like their insecurities, ibintu nyine bituma bataba comfortable, like nko kugenda ubwira inshuti zacu showbizi hari story nibutse showbizi uriya muhungu sha arasura uriya muhungu ntagaca yibrosa, uriya muhungu mana yanjye inzu ye ibisa nabi, uriya muhungu anutse ibirenge, uriya muhungu cyangwa se uriya mugabo wangisha aragona nkumva bineye bingeze ahangaha. Ibyo bintu dear friends, nimba ufite umukobwa mukundana cyangwa se umuhungu mukundana cyangwa se warubatse urugo, please ibyo bintu bijye biguma hagati yanyu. Ibyo bintu uri kubibwira inshuti zawe kugira ngo bigende bite. Uriya mukobwa ntagakunda koga, uriya mukobwa uko ashaka kumana n'iminsi birataroga, uzi kugira ngo ajye koga nuko mba namushyize mu kiziriko ngaca jya koga. Ngahibaze kubibwira inshuti z'abahungu kugira ngo bamarire iki. Uriya mukobwa ntago yibrosa mu kanwa ke haki. Inshuti yanjye ibyo bintu nimba ubizi genda ubiganirize umukunzi wawe. Uri kuza kubitubwira ngo twe bitumarire iki? Usibye kuguseka niki kindi turagufasha? Nta kindi turagufasha. Nuko kumva okay turakumva ariko oh wow, urya mukobwa ntago akunda koga. Umuntu w'umukobwa oh wow, kumbe wa mugabo we bibese gutya na gutya anutse ibirenge agira gute. Ngahibaza ibyo bintu uri kubwira inshuti zawe kugira ngo bigende, nta kindi nuko guseka. Baraguseka kandi nta kindi bagufasha, ahubwo ikiza genda ubiganirize n'umusheri wawe. Umbwira ati shasheri rero njye nago nkunda ibintu nago nkunda ukuntu nyine basi nago nkunda ukuntu wibrosa, basi ibyo wibrosa neza unabimwereke, cyangwa si nkunda ukuntu nyine utajya kuryama wose. Ngahibaze kugenda kuvatsha umukobwa dukundana usika ajya kuryama yoga mu gitondo ntiyongere koga, twajya kuryama ntiyongere koga. Ni ikibazo, that's too much, birakabije. Tujye tumenya ibintu tubwira abakobwa b'inshuti zacu cyangwa se abahungu b'inshuti zacu. Ngahibaze no kumubwira ibyo bintu ngo umugabo wanjye bigenda gutya na gutya, umugore wanjye bigenda gutya na gutya, sheri wanjye ntagakunda koga. None kubona mbega umukobwa ni ikigori gi koga, mbega umugabo w'igicucu, mbega ese uziyumva gute inshuti yawe iri gutuka umuhungu mukundana? Uziyumva gute inshuti yawe iri gutuka umukobwa mukundana? Uko biri kose bizakubabaza nyine, kubera ko ni wowe wabibabwiye. Wababwiraga iki? Ibyo ngibyo byabarebaga, ibyo ntabwo byabarebaga. Niyo mpamvu ibi bintu ndi kubabwira biba bigomba kubibanga hagati yanyu, mwebwe mukundana. Nta wundi muntu uba ugomba kubimenya, kuko nta kintu yabafasha usibye kubaseka. Ikindi kintu cya nyuma rero, se ni cya nyuma agaraye cya nyuma, kibanziriza icya nyuma, ngo kuba yes birashoboka ko hari igihe umusheri wawe adashaka kuba akunda uriya mukobwa w'inshuti yawe. Bishoboka ko uriya musheri wawe adashaka kuba akunda uriya muhungu w'inshuti yawe. Nawe wanangiza ukagenda urabizi uzi ko uri umugabo wanjye atagukunda, urabizi ko uri umugore wanjye atagukunda, ubwo urashaka gukurura beef hagati y'abantu for nothing. Nimba ubizi ko atamukunda just keep it, urabimubwira kugira ngo bigende biti. Nimba atamukunda ntago amukunda nyine, ahubwo urashaka ko mukurura amakimbirane hagati yanyu, kandi nabimubwira nawe ubwawe ntago muzakomeza muri inshuti nka mbere, kuko sabavuga ati se n'undi mugabo we nta nkunda, twebwe turakomeza tuba inshuti gute? Nimba umugabo adakunda uriya mugore w'inshuti yawe, cyangwa se umugore adakunda uriya mugabo w'inshuti yawe, bigira ibanga. Nta mpamvu yo kugenda ubwira umugore wanjye ntago agukunda, umusheri wanjye ntago agukunda, kugira ngo what's the point? Aho ngaho nicyo uri gushaka kugaragaza.
naho ngaho nta kintu kiri muri gushaka kugaragaza pe usibye kugira gute gukurura ibibazo. Rero please wikomeza kugira gute, wikomeza gutuma ibintu bigenda biba bibi cyane kurushaho. Icyanyuma ntukajye ugira umuntu bibwira ko inshuti yawe, ko umugabo wawe cyangwa se umugore wawe cyangwa se umusheri wawe yaguciye inyuma. Shawe umva nuzanciye inyuma manenge ntabwo nabyizera. Ibaze ko yanciye inyuma n'umuntu uyu wenda bimeze gutya na gutya. Oh wow, uri kumbwira ngo bimufashe iki? Akumarira iki? Araguseka aravuga ati yes narakubwiye.